Muraho bavandimwe, tugeze muri wa mwanya mwiza aho tugiye gukomeza kureba ubumenyi bugiye butandukanye muri izi porogaramu zifashishwa mu gukora porojegiti zaba poroje ntoya ndetse n'inini hano ku isi, ahantu hagiye hatandukanye mu za kampani zikomeye, mu buryo bwo kugira ngo poroje zitangwe neza kandi zikozwe neza. Nanone uyu mwanya rero ndagira ngo dukore icyo bita get started with Revit. Uko umuntu yatangirana na Revit nyine akamenya ibyo ikora, ese itangira ite, ibintu nk'ibyo. Ni uburyo bwo kugira ngo ntangire mfungure abantu amaso babashe kubona intangiriro y'uburyo iyi software cyangwa se iyi porogaramu ari software umuntu ashobora gukoresha mu kazi ke ka buri munsi. Hagati aho abo mvuga ni abanjeniyeri cyangwa se ni aba engineer, baba civil engineers ndetse n'aba architect ndetse n'abanjeniyeri mekanike, aba mechanical engineer, cyane cyane bibanda ku bintu bigendanye na HVAC na plumbing n'ibindi ibintu nk'ibyo. Iyi porogaramu Revit nk'uko nari nabayihaye muri introduction, ni software, ni porogaramu nziza ku bintu bigendanye no gukora ibyo bintu bigendanye nyine n'ibishushanyo by'amazu. Nk'uko mubona nyine ngiye kuko n'ubu nsanzwe nyikoresha, murabonamo za poroje zigiye zitandukanye nakoze ngenda nkora haba muri kampani nkorera ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Nk'urugero poroje ndi gukoraho ni iyi ngiyi iri gufunguka, muri buze kubona uburyo nyine iyi software, iyi porogaramu ari porogaramu ishobora gukoreshwa ku bintu byose dukora nk'abubatsi, nk'abafundi nyine, aba engineer, aba architect n'abandi nyine batekinisiye bagiye batandukanye bakenera gukora ibintu by'ibishushanyo kugira ngo bakore icyo bita project deliverable, ese batange proje ikozwe iri ku mpapuro, ibintu nk'ibyo. Iyi nk'uko muyibona hano ni truss, nk'uko muyibona hano ni truss ifite na za container. Ubu buryo rero muba mubonamo ibintu bisa n'umweru gusa, umuntu agenda ahindura agashyiramo mu buryo buri visuel, uburyo ashobora kubona ibintu bigiye bitandukanye, hanyuma ukaba ushobora gushyiramo realistic ukabireba uko byakabaye. Iyi rero ni project imwe ndi gukoraho muri kampani ya ibi rero ni ibya kampani nyine, nta byinshi twabivugaho ariko nagira ngo mbere ku buryo nyine Revit ari porogaramu nyine atari bya bindi wenda se ikintu. Ubundi abantu banzi bazi ko ndi umufana w'iyi porogaramu cyane rwose, ndayemera bimwe biri seriye, kuko ni porogaramu itanga flexibility, ugakora ibintu mu buryo bworoshye bwihuse kandi igatanga n'umusaruro. Ubwo rero ni ibintu nifuza ko abantu bumva nyine bafite passion yo kugera ku bintu bigiye bitandukanye mu bintu bijyanye no gukoresha porogaramu nk'izi ngizi mu bintu bijyanye na career yabo, bayiga bakayimenya. kandi ndahari ndetse na timu nshobora gufatanya nayo kugira ngo tufaringe ubwo bumenyi, yewe no ku giciro gito, kugira ngo abantu babashe kumenya uko bakwirwanaho mu buzima hano hanze mu buryo butandukanye. Rero iyi ni Revit, nagira ngo mbereke ese poroje ifunguka gute, ibisa gute, ibintu nk'ibyo. Ubwo rero ndagira ngo mbereke uko umuntu atangira akoresha iyi porogaramu. Turi hano rero aho porogaramu itangirira ifunguka, hari ikintu mugomba kwitondera kenshi, nshaka ko mwitondera biri seri. Iyo ukanze hano kuri new, tuvuge ko ugiye gutangira gukora poroje. Hano kuri new, iyo porogaramu wayinstaye neza ukayinstalire cyane cyane kuri internet, biba byiza iyo umuntu yinstaliye iyi porogaramu kuri internet. Iyo yinstaliye kuri internet, utu tuntu ubasha kutubona tw'ibintu ibasha gukora. Izi bazita template, harimo construction, architectural, structure and mechanical. Ibi ni nabisobanuye imbere. Ariko nanone bitewe nuko iyi porogaramu iri based cyane kuri standards,
niba umenyereye standard za American standard, standard z'abanyamerika, standard y'abanyamerika, biba byiza ko urodinga standard y'abanyamerika. Niba umenyereye standard y'ubwongereza, ugomba gukoresha iyo. Nkanjye nkoresha standard y'ubwongereza, byaba mu buryo bwa architecture ndetse no mu buryo bwa architecture ndetse no muri structure, kuko ntabwo ndi umumekaniko, ibyo byose byinshi simbizi. Ariko so hano rero ushobora guhita ukanda gutya, kuko iyo ushaka gufungura projet nshyashya uhitamo hano project, hanyuma ukaza ugahitamo template. Ariko ushobora gukanda hano ntabwo uba uzi template ufunguye iyo ariyo, cyane cyane iyo atari wowe winstaliye porogaramu ngo umenye iyo wagize default ugomba kujya ufunguriraho. Rero kugira ngo bitakugora ukanda hano kuri browse. Iyo ukanze kuri browse irakujyana mu mafoda yawe ukajya ahantu murebe iyi path. This PC ugahitamo local disk C, program data, Autodesk, Revit 20, no template. Muri template urabona ko mfitemo UK nkagiramo na United States metric, kuko United States America igira na imperial, bimwe bikoresha ama inch, feet n'ibindi. Ariko nababwiye ko ngiye nkoresha UK. None urabona, tekereza ko iyi machine ntabwo ari yanjye cyangwa se ngiye winstaliye. Ndagiye mise mfungura, ntabwo nzi template mfunguye, ndagiye ndakoze mu gusoza, ndi hafi gusoza kandi ari nabwo mbikeneye, nsanze narakoreye muri template itariyo. Binsabye ubundi babisobanuye ko ushobora gutangira, kuko tuvuge niba ndi gukora projet ya reinforcement, ninjye gufungura template y'Amerika, ntabwo ibyuma ndibuze gusanga ari nk'iby'Ubwongereza tumenyereye hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda tumenyereye 12, 8, 12, 16, 14, 20 gutyo. Nyamara muri Amerika biratandukanye. Ari nayo mpamvu rero mbasha kuza no muri UK nkahitamo template nizeye. Hano harimo za template zitandukanye, ariko ngewe wenda tuvuge urugero ndashaka architecture, ndashaka gukora architecture. Niba nshaka gukora architecture ndaza mpitemo default Great Britain new, aba ariyo nkandaho, aba ariyo mfungura. Hano irahita iza yilisting hano, ntabwo bivuze ko irahita ifunguka, ubwo ndahita nkanda OK. Ubu ngubu nizeye ko nyine mfunguye template y'Ubwongereza, niyo mbasha gukoreramo, kuko wenda of course wenda ngiye niyo menyereye. Hano rero bigifunguka, ndagira ngo mbabwire aka kantu kitwa project browser, ni akantu ushobora kumuvinga. Most of the time iyo umuntu akimara kwinstalla program, uza gusanga ko kaba kari muri uru ruhande, kaba kariho hano ndetse kari kumwe n'iyi property, ku buryo biba biri kumwe, ariko ngiye sinkunda biri kumwe. Most of the time iyo ukimara kwinstalla program uzasanga ko utu tuntu tuzaba turi kumwe, ndetse kamwe gasa nk'akageretse hejuru ya kandi. Hano ho wenda biri kusa nkaho kamwe kagiye ku ruhande ya kandi, ariko sometimes hari n'ubwo uzasanga kamwe kagarukiye nkamo hano akandi kagatangira, ariko ngiye simbikunda. Ari nayo mpamvu project browser nyikuraho, nkayishyira ku ruhande, nkaza nkayomeka hano. Kuyomekaho kugira ngo ifateho, urayimuvinga, tuyikuyeho, urayimuvinga kugeza ubwo ubona haje ibara rigiye gusa n'ubururu bwererutse. Iyo rije bivuze ko iri buze kujya igafata, ariko urabona ko hari n'uburyo nshobora kuza buriya bururu ntabubonye nkashyiraho. Hano ntabwo iriho, kuko ninjya kureba urabona ko ibi hari ibintu biri inyuma y'aka kantu, ntabwo ibintu byamuvinze ngo bigaruke ku ruhande. Ubwo rero bisobanuye ko itariho neza. Bitangira gutya nkakurura neza, nkaba nayometseho, mbonye kari akantu kameze nk'ubururu, hanyuma hano ho hagasigara property. Ikintu kirakubwira ko nafunguye architecture template, uraza hano muri discipline, muri property discipline, uri buze gusanga template iri default ni architecture, zone ko rero ubwo ndi muri architecture template, aho nta kibazo na kimwe kiba gihari. Kandi niba nshaka nanone gukora projet yanjye muri architecture, numa ngo ndi gukora ibintu bijyanye bwa architect, menya ko ndakorera mu iyi tab menu, muri iyi menu ya architecture. Iyo nshaka structure njyamo hano, iyo nshaka style ni kimwe na structure, byombi birafatanye. Iyo nshaka mechanical njyamo hano. Hano rero tugiye kudiringa na architecture, ubwo nuvuga ngo niba ari architecture ndakanda hano, hanyuma ntangere shushanya. Nkuko mubizi rero,
iyo umuntu agitangira gukora poroje, ikintu cya mbere aba akeneye ni grid, icyo bita grid. Sinzi uko twabyita mu kinyarwanda, muranyihanganira, ntabwo terime nazihindura ngo nzishyire mu kinyarwanda, of course ntabwo byashoboka. Tuba dukeneye grid, kuvuga ngo rimwe kabiri, amagrid ntekereza ko muyiyumvisha, wenda kanyashushanye nibwo muri buze kuyumva neza. Tuba dukeneye grid, you make sure hano ubanza ukamakinga sure floor plan kuri floor plan ya zero hasi nyine, ubwo twabyita hasi. Niba ugiye gushushanya inzu iba ifite levels za level, kuvuga ngo ndi kuri level 1, wenda se level yanjye ya kabiri iri kuri metero ebyiri eshatu, nako ntabwo ebyiri zijya zibaho, ndi kuri ebyiri eshatu gutyo. Ubwo rero tuvuge ko turi kuri default imwe ijyaho fondation, tuvuge ko ari level 0, ariyo tugiye guheraho tugize gute dushushanya. Ama floor plan uyasanga hano, cyangwa wenda aba ari byo mperaho. Ama floor plan, urabona hano dufite floor plan te 0 na level 1, kandi ubundi ushobora no kuba ukeneye gukora inzu igeretse wenda 3, 4, ibintu nk'ibyo. Wakwibaza uti se none bigenzane ko mfite amapurani abiri gusa? Ikindi, ntabwo uzi ngo iyi kuva kuri level ya 0 kugera kuri level ya 1 ngo bingana gute. Ari nayo mpamvu ngiye kukwereka ukuntu basetinga levels. Ukuntu basetinga levels rero, uhita ujyamo hano muri elevation, ukakanda hano ku ga plus kagafungura, tugasanga ko dufite east, north, south and west. Ukirika kuri kamwe muri utu tuntu muri aya ma elevation ari default. Ayo ma elevation ni ayahe? Naye ubwo hano ni mu majyaruguru, hano ni iburasirazuba, hano ni mu majyepfo, hano ni muri west. Hanyuma nyine bikagenda bireba hano hagati aho poroje iri. Tuvuge ko mfunguye east, ngiye cyo nshaka gusetinga na ama levels. Nimwitegereza urabona ko level ya 0 iri kuri 0 nyine, none level ya mbere iri kuri metero enye, kandi wenda tuvuge ko dukeneye metero eshatu n'igice, metero eshatu, ibintu nk'ibyo. Ariko nanone ubwo hagati aho hari ibindi bintu naba nirengagije mpise nsimbukira hano, nicyo bita setting. Abantu bamenyereye gukoresha AutoCAD muzi yuko dusetinga unite, tukavuga tuti unite yacu wenda ni metero, milimetero, santimetero, biterwa n'icyo umuntu akunda. Njye nkunda milimetero, ariko hari ukunda santimetero, hari ukunda metero, cyangwa se wenda akaba ari standard company yanyu ikoresha, wenda company yanyu ikoresha santimetero. Ibyo ni ibintu biba bigomba kubahirizwa. Hano rero gusetinga unit, ukanda command ya UN. Iyo ni command, ibyo nanone ubwo ni indi story. Murabizi muri AutoCAD habamo ama command. Line ni ugukanda line, ni ugukanda L, unit ni ugukanda UN, polyline ni ugukanda P line, spline ni ugukanda S line. Ubwo rero n'iyi Revit nayigira amakomande, ndetse ko amakomande ya Revit nge ntanakunda no kuyakoresha kuko ibintu biba biri hafi yanjye ntaba nkeneye amakomande cyane. Ariko ushobora gukanda komande ya UN, ubwo ntanze komande ya UN. Hari ahantu wigezemo nkanda, nakanze kuri clavier yanjye nkanda UN. Urabona ko units, project units zihita ziza. Cyangwa se uburyo bwiza nk'umuntu uri w'umubigina ushaka kumenya uko yatangira gukoresha iyi Revit, ajya muri manage. Uza hano muri manage haba harimo ibintu byinshi cyane. Hanyuma ugashakamo units ni hano project units, ukahakanda. Urabona ko hafungutse akantu gasara kakandi. Hano muri project units harimo utuntu twose ikora twose tuba turimo hano. Ariko noneho bitewe nuko n'ubundi iyo wafunguye ibiri metric byinshi si ngombwa kubihindura, ahubwo uhituza ugahitamo hano muri common ugasetinga units za common. Ariko nanone ku rundi ruhande iyo ushaka guhindura units ukurikije buri kintu, wenda tuvuge gukora structure kandi wenda urashaka ko ibyuma ribas bigenda wenda byigaragaza muri metero, I don't know, cyangwa se wenda muri santimetero n'ibindi, ni hano ibyo bikora rero iyo ufite specification zawe runaka ushaka. Ariko iyo ari unit gusa, wenda tuvuge urashaka ko bijya muri milimetero, muri santimetero, wikandira hano muri common, hanyuma ugasetinga length yawe. Njye nabwiye ko nkunda milimetero, ubwo wahakanda ugahitamo santimetero cyangwa se n'izindi hano zirahari. Ntacyo nyihindura kuko njyewe nibyo nshaka. Area niba ushaka area muri metero nibyo, ariko nkunda
ntekereza ko abantu benshi bakwishimira metero, nanjye nyikora muri metero. Volume ni volume, volume nayo ni milimetero, nako metero kibe. N'ibindi wabihindura, use wavuga ngo mass density wayishyira mu ki? Wayishyira muri santimetero se? Oya, ndabona hano n'ibishoboka ari pounds per cubic feet, kandi ibyo ntabwo aribyo dukeneye, turi muri metric. Ibi rero urasanga ko byinshi biguma gutya. Wenda hari slope ushobora kuyivuga mu buryo bwa degree cyangwa se mu buryo bwa santimetero, decimetero n'ibindi, cyangwa se 1/10, 1/20, byaterwa na specification za company yawe cyangwa se n'izo ukunda, ariko njyewe ndaba mbyihoreye kuko ntabikeneye cyane. Ubwo rero units nta handi umuntu azisetingira, ni ahangaha, ntabwo ari big deal. Akangaka ni project information. Project information ni kampani uri gukorera. Ibi ni byenda biza ku rupapuro iyo ugiye guprintinga, kandi nabyo ni ingenzi kuko iyi software hari ibintu byinshi gukorera bitarinze kujya kure ngo ujye kwirirwa wandika kuri sheet ibintu runaka. Ushobora kwandikamo building name, tuvuge wenda ndi gukora kuri pension plaza, that is an example. Wenda ndi gukora pension plaza, ushobora kwandikamo pension plaza, ariko urumva nubwo byanditse ni ukugira ngo nkwereke ko biba bishoboka kwandika, sibyo? Ubwo izi ni information zisavingamo. Iyo ngiye gukora print out, ngiye gukora sheet hano, nibwo izi data zimwe zigenda ziza. Author ugiye kubishushanya ninde? Ni Hagena Jado, sibyo? Ubwo ni ngiye ukoze iyo ntuza. Organization company nkorera, uyu munsi nkorera East African Power EAP, sibyo? Organization description, hano ushobora kuvuga ibyo bakora n'ibindi byose. Hano project issue date, project status, client name, owner, ese iyi project ndi gukora ni yande? Wenda tuvuge ni umujyi wa Kigali, ubwo wenda tuvuge nibo aba owner, nibo baduhaye ikiraka. Project address, iyi project iherereye he? Project name ushobora guhitamo project muri gukora ni wenda ni pension plaza phase 1, ibyo ni wowe ubyitiramo. Project number biterwa na company, ureba namba nyine mugezeho ukayishyiraho, ibintu nk'ibyo. Ubwo izi zikaba ari data, wenda tuvuge nzujujemo, wenda na saving ndemeje. Okay, urabona nta hantu namwe displayinze, ariko zirimo. Ndamutse ngiye gukora kuri sheet, wabona ko zimwe mu information nashyizemo hariya zishobora kuza. Ikindi kintu hano muri setting tugomba kumenya ni utundi tuntu ni twinshi tuzagenda tuvuga, kandi mureke mbabwire, ntabwo iyi software nayigisha gutya nyine video nshira kuri YouTube ngo ibintu byose mbivuge, ntabwo byashoboka. Ibi just ni kugira ngo ntangure ibitekerezo by'abantu benshi bashake kumva ko ibi bintu babikeneye. Ariko ushaka kwiga iyi software, contact iragaragara, ushobora kumpamagara, akaba aribwo bikunyuriramo akantu ku kantu, n'icyo buri kantu gakora n'uburyo uzagakenera n'uburyo wagakoresha, kuko uburyo bwiza bwo gukora project karangira ni uko ubuzi ibyo uri gukora. Utu tundi twose twagenda tukatubona, ama snap, muziko snap no muri AutoCAD ni ikintu dukenera cyane. Snap rero abamenyereye gushushanya barayizi. Materials, hano kuri materials, hano nyine niba turi muri architecture, urabona architecture byagiye kundi ukeneye kumenya material uri gukoresha. Uretse ko na structure nyine material urazikeneye, ariko hano muri architecture ni ikintu bita materials, ni ikintu of course cyo gikenewe cyane kumenya. Concrete ukamenya ngaya material ni menshi, amarangi, ama walls, ibirahure, ibyuma, roofing, tires, ibintu byose birimo hano. You don't need to worry, ibintu babirimo bigaragara. Izi ni tires nawe urazibona, zo ntamani nk'amabati. Kandi nanone iyo ushaka kugira material ushyiraho hano birahari, new material, ushobora gushyiraho material nshyashya, ukaza ugahitamo hano. Iyo ukanze hano, ubasha gukanda hano, bahita bagufungura icyo bita asset browser, aho ubasha gusetingaho new materials wowe wifuza. New materials wowe wifuza urazisetinga. Ibyo byose urumva ni ibintu nyine umuntu azafata umwanya. Abantu bashaka kwiga iyi software tukabyiga, abashaka kuyiga cyane cyane nk'aba architect, aba engineer n'abandi
bashaka kwiga iyi software kugira ngo babe productive mu mirimo yabo. Aha ni ahantu ukanda ugasetinga amamateriyeri, urumva ko ari ibintu by'ingenzi. Ahandi hantu ni hano. Hano ni ahantu nyine bisaba ngo twicare hari umwanya, buri kantu kose gasobanuye. Nawe ubu ngubu si mwasobanura gute? Ni ibintu bikomeye. Line weight ni ibintu muzi. Ama line weight kugira ngo ugaragaze igishushanyo cyawe, murabizi ahantu segisiyo yanyuze ntabwo hasa naho segisiyo itanyuze. Umurongo wanyuzemo ukatinga, hari uburyo uba ugaragara cyane, nibyo bita line weight rero, n'ibindi bigiye bitandukanye. Ubwo rero nabyo umuntu abisetingira hano, umuntu yakwigisha ukuntu babisetinga. Nanone ugiyemo hano ubasha kubona icyo bita lines, imirongo ubasha gukoresha mu gishushanyo cyawe. Hano harimo demolition line, hano harimo hidden line, overhead. Abantu bamenyera gushushanya ibi bazi kuba bikenera cyane, ariko nanone ushobora gushyiramo umurongo wawe. Wenda nkeneye umurongo ugaragaza amazi ava muri tuwarete, nshobora kuwita wenda waste water, sibyo? Waste water, uyu akaba ari umurongo water, uyu ni umurongo nsetinze nkawushyira muri category ya line nkemeza, narangiza aha ni line weight. Gusa izi line weight zijya gutandukana kuko mukanda beretse settings za line weight. Wenda tuvuge ko uyu murongo wa waste water ndashaka kujya ugaragara nibura ku kigero cya kabiri, ubwo wareba kabiri uko ingana muri line weight setting. Hanyuma wenda ndashaka kugira ibara, wenda se waste water kenshi ziba umutuku, ndashaka ko igaragara nk'umutuku, ndawihitamo nkushyire bube birarangiye. Ndashaka kugaragara ari solid, ariko nshobora no kugaragara kugaragara ari dashed line, dot n'ibindi. Ubwo byaterwaho n'icyo ushaka, ariko wenda ngiye misemo solid ndemeza. Okay, ubwo wagiyemo ninjya gukenera kuwushushanya, wenda ngiye nka hano muri annotate nkahitamo detail line, ninjya hano muri aho guhitiramo line style, nkamanuka ndibuze kubona ko wa murongo wanjye witwa waste water urimo. So izo ni setting, ibyo reka tuhave. Sasa noneho izo ni setting, ubwo n'izindi setting zigiye zitandukanye manage no setting tuzisanga. Hanyuma n'izindi setting zigiye project location, aka nako ni akantu k'ingenzi. Aha ni ahantu ugenda ukagaragaza project yawe irihe ku isi. Iyo ukanze hano, uramutse ufite connection ugakanda hariya, ngewe imbogamizi ndibuze kugira nuko nta connection mfite. Uramutse ufite, urabona hano bikumbaza ibi bari kuvuga ko nta connection ihari, ariko connection ihari mbasha kujya kuri map. Ubundi hano hari kwidisplayinga map, nkahitamo ahantu projet yanjye izabiri. Ibi bigufasha cyane by'umwihariko iyo uri gukora ibintu bigendanye na HVAC, heating, ventilation and air conditioning. Ni ikintu kigufasha cyane kuko bahita badetermina inzu ahantu iri, uburyo umwuka uzinjira mu nzu, imiyaga, izu. Noneho niyo uri gukora icyo bita solar analysis, niyo uri gukora solar analysis, kurumva bahita bamenya ahantu inzu iri, bakamenya ukuntu izuba rigenda rigira gute rizenguruka iyo nzu. Iyo uri gukora solar analysis, ibyo ni ibintu byose Revit ikora. Revit irabikora mu buryo bwumvikana cyane, ntabwo ari ubufana, si ugufana porogaramu idashoboye. Iyi porogaramu mu by'ukuri irashoboye. Ibyo rero tubivuyemo, nababwiye ko ubundi iyi porogaramu igarukiye ahangaha kuri add-in, n'akandi kantu gasoza hano kitwa modify. Utu tundi turimo hano ushobora kwinstara porogaramu ukabona ntudufite. Utu ni utuntu bita add-ins cyangwa se add-on cyangwa se plugins umuntu ashyiramo. Iyi Enscape ni indi company igikoresha, ariko umuntu agakoresha rendering. Iyi ni BIM1, umuntu agakoresha ibindi, ngiye wagashyizemo nzi icyo ngakoresha, gakora export to Excel, gafata ibintu bimwe hano kakabishyira muri Excel. Ideostatica ni software nziza mu gucekinga amastructure. Na Vietlex nzi ko abantu benshi bazayikenera bari gukora ama reinforcement z'ama concrete. Sophisticated reinforcement ni software nziza ariko irahenze, ariko nanone nayo ikoreshwa mu gukora ama details. Nzabereka tutorial kagaragaza ukuntu zikora. Ubwo rero software y'ugayigarukiye hano. Tugarutse hano rero muri elevation dushaka gusetinga ama levels. Tuvuga nkeneye inzu igeretse gatatu. Niba nkeneye inzu igeretse gatatu, wenda level ya mbere ikagira metero 3,500, nta kindi, ntabwo binsaba ibintu bihambaye, no gukanda hano nkandika mu 3,500, ndongera mbisubiremo. Ubwo ruva ngo yamaje kujya kuri level nshaka, guhera kuri 0 kugera kuri 3,500. Nababwiye ngo nta kindi ukora, ukirikaho
umaze gukirika gutya kamaze kuba selected ugakirika kuri uyu mubare bigahita birangira ugatangira ukandika ibyo bikaba birabaye 3500. Nimba nshaka kongeraho indi level nta kindi, igihe hano hafunguye mbasha kubona ko nshobora gushushanya level hano nkahakanda, irahita igenda inyereka ngo kuva kuri level iyibanziriza hari metero zingahe. Wenda tuvuge ko ndashaka metero 3, ndagerageza wenda ntume metero 3 zijyamo, ariko niyo zitahita zijyamo wenda kubera ko urabona ni ukumanza kumuvinga aka kantu, nshobora no guhita mbere nandika 3000 bikaba birarangiye, ubundi nkatangira nkashushanya level yanjye. Iyo uko muvinga angana gutya hari akantu kaza kari dashed kakwereka ko uwo murongo wamaze kugera aho uringaniriye n'indi, ukemeza okay. Ubwo uruvuga ngo nshizeho level ya kabiri iri kuri metero 3 turutse kuri level ya mbere. Iyo ushaka ukurura na hano urabona biraringaniye, na hano biraringaniye, bahita babikwereka bikaba birarangiye. Uyu ukanze nanone bakwereka metero ziri hagati y'iyi n'iyi, kimwe nk'uko iyo ukanze hano bakwereka metero ziri hagati y'iya mbere n'iya kabiri. Ubwo rero hano ko ari ibintu bigaragara, navuze ko nkeneye level 3, wenda tuvuge ko nongeyeho ngashyiraho n'indi level, nkaza wenda tuvuge ko yo ifite 2800 hariya, ehita nshobora kwandika cyangwa se nkakora ku buryo ngera kuri uwo mubare, wahitamo ibyo ushaka umaze kuba umu expert mu gukoresha iyi software. Ubu nuvuga ngo ngize level zingahe? 3. Nuza kureba urubuze gusanga ko na hano zamaje kugira gute, twamaje kugira ama levels yacu amaje kuhajya. Ubwo nta kiri big deal, biba byarangiye. Ibi nshobora kubimuvinga kugira ngo bibe birebire, wenda turembe garukirije hano bitewe n'uko inzu izaba ingana muri east elevation, uko izaba ingana umuntu yabireba amaje gushushanya. Ibi rero bimaze kujyamo, ibi biba bibaye, ushaka wahita ugaruka muri levels. Twari turi muri level 0, kandi iramutse ibaye itanahari nshobora guhita nkanda hano kuri level 0 bakabangejeje kuri level 0. Iyo rero umaze kugera hano, icyo ukora ni iki? Uhita utangira ugashushanya grid. Hano niho nza gusoreza grid. Ababa batazizi mureke zishushanye muzibone. Tugira grid zihagaze. Grid ihagaze ya mbere, tuvuge ko nshaka ko muri uru ruhande ugana kuri east, nshaka ko biva kuri rimwe wenda bigana ku mibare nyine 1 2 3. Ubwo ndahita nkanda birangire, nze mpitemo iyi grid njye hano kuri create similar kandi hanyuma nayo naho hameze nk'ahandi hirya hagenda kwereka ni kangahe ugiye gushyiraho. Tuvuge ko wenda nkeneye hano metero 3, ubwo ni 300. Mbite nshushanya ningera aho biringaniriye bahita babinyereka. Noneho tuvuge ko nkeneye metero 4 na 200, ndahita mbyandika 4 na 200, nemeze enter, ubundi nkomeze nshushanye. Hanyuma tuvuge yuko nkeneye hano wenda metero 1 n'igice, 1 na 500, nkemeza nshushanye. Ibi bikaba birabaye. Izi ni grid zitambitse, kandi nubwo zigaragara ziri hepfo ubasha gukanda hano ukemeza hano kugira ngo rimwe igaragare hano, igaragare no hepfo. Ubwo iyo hepfo ushaka kuyikuraho ukanda hano ukavivura, uyikirikaho ugakanda hano ukavivura ikagaragara, cyangwa kuvivura ugakora uncheck kakabura. Ubwo wahitamo, ubundi wahitamo ibyo ushaka. Hanyuma tuvuge ko grid dufite ari izi ngizi, dukeneye na grid ziva muri nord zijya muri sud. Turaza duhite tujya hano duhitemo grid, hanyuma dushushanye grid ya mbere, ubundi bigomba guhera. Grid ya mbere ndayishushanyije, ariko nimwitegereza ije yafashe umubare ukurikira hahandi hirya. Uyu mubare rero kugira ngo muhindure myite abacada, ndahita nza ndakirika iyo grid, nimara kuyikirika nkande hano, hanyuma nandikemo A. Nibirangira birabirangiye, kandi ninyikandaho nkakanda create similar, ubwo izindi zirakurikira zirafata BC. Wenda tuvuge ko hano mpakeneye metero 3500, byaterwa nuko inzu yawe imeze. Nagerayo bagahita bavivura, urabona ko ahise ifata B. Wenda tuvuge hano mpakeneye metero 2, enter, twagiye. Wenda tuvuge ko hakurikiye mpakeneye metero 5, 5000, enter, twagiye. Nageraho ziringaniriye nkabahagarika. Ibi rero nibyo bituma iyi software nyikunda. Iyo ugeze aho biringaniriye ihita ibikwereka ibintu nk'ibyo, ku buryo nta big deal. Na hano ni kimwe, iyo nshaka kugira ngo bigaragare ndakanda nkemeza bikagenda bigaragara.
bigaragara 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 ibintu nk'ibyo. Ubwo rero uku niko bakora amagrid. Ibindi ujyamo hano nujya muri architecture ikintu cya mbere ugomba gutekereza ni urukuta, ugatekereza inzugi, ugatekereza amadirishya. Ibindi dukenera ni iki? Igisenge. Igisenge se si ngiki? Roof. Hano tugira icyo bita ceiling. Ceiling ni plafond. Floor ni levels, wenda level ya mbere, ya kabiri. Curtain system ni ibirahuri, za nkuta z'ibirahuri nyine, za nkuta z'ibirahuri. Mayon nanone ni za nkuta z'ibirahuri kuzisetinga. Railing murabyibuka, garde fou bazita garde fou. Lamp, stairs, ibyo ni ibintu muzi ko bikenewe muri architecture, byose rero birimo hano. Hanyuma rero ndatekereza ko next time ubwo nzabereka ibindi, ariko ni uku nguku umuntu atangira projet ye. Urabona hano tumaze kubona grid, ariko most of the time nk'aba engineer bo, kuko dukora projet aba architect bahereyeho, uzasanga ko akenshi baduha projet yarangiye ayo magrid arimo n'ibindi byose. Ubwo rugomba ubutaha nzabereka ukuntu umuntu yinjiza projet y'umu architect, uburyo ushobora gufata projet y'umu architect ukayinjiza, ntugombere gushushanya. Aho tuzajya muri insert tukareba ukuntu umuntu yinjiza CAD, za DWG, DXF n'izindi. Ibyo rero murabona ko Revit iri package n'ibintu byinshi umuntu mukeneye kwiga. Mbibutsa yuko turimo turofaringa courses, abantu bashaka kwimbika muri izi software nibo bonyine bazaryoherwa n'ubumenyi dufite. Naho ibi turi gukora ibi ngibi ni just kubafungura ibitekerezo, kandi tuzakomeza dukora n'utundi ni tips and tricks tuzabakorera twinshi pe, ariko ntabwo tuzaba duhagije kugira ngo ube wamenya software ube wayikoresha projet. Ahubwo abantu bakeneye kwemera kwishura yabo bakaza tukabigisha, kandi ntabwo tuzahenda. Ntabwo papa si dufite ari gukora amafaranga ahambaye, ahubwo icyo dushaka ari ukugira ngo abantu bagire ubumenyi, bakora ibintu rwose abantu bateye kwicwa n'inzara, kandi bashobora kugera ku bumenyi runaka bashobora gukenera mu mibereho yabo bakiteza imbere. Ubwo rero ibi nibyo nari mbafitiye muri uyu mugoroba. Imana nkunda nsenga ikomeze kubandindira, nibyo mbasabiye.